Nkuko mubizi tumaze iminsi dutangiye iyindi chapter ijyanye no kwiga ku minsi y'imperuka. Ntabwo ari ibintu abantu benshi ni chapitre akenshi dukunda gusimbuka, ariko turabizi ko ari by'ingenzi cyane cyane kuri twebwe kurusha n'abandi bose. Twebwe tubayeho muri iki gihe nyine cy'imperuka, kuko Bibiliya iduhamiriza kenshi ko turi mu minsi y'imperuka. Rero Imana ishimwe ko yandikishije ibyanditswe byera by'ingenzi kumenya muri iki gihe, kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'ibihe turimo, kandi binadufashe kugira ngo tumenye uko dukwiriye kubyitwaramo. Hari imfashanyigisho kenshi turayisharinga ari kuri WhatsApp group, ariko hari wayine n'umuntu utayifite ahangaha dushaka kuyisharinga kujya kuri chat, hanyuma urabona iburyo bwawe uraza kubona document turimo turashyiraho, ushobora kuza kugufasha wenda na nyuma y'ahangaha, cyane ko hari ari uko tugenda dusoma ibyanditswe bigiye bitatanye biri hirya no hino, bidufasha kumva ibyo turimo twiga, ariko rimwe na rimwe hari igihe biba ari byiza nanone kugira ngo twumve context, ariko ntabwo twabona umwanya wo gusoma context ya buri mirongo yose twifashisha ahangaha, ariko hamwe n'umwuka wera tuzi ko tubasha gusobanukirwa no kungurana. Rero mwese muhawe kaze kandi mu contributing, mu by'ukuri ni umugisha kuba duteranye turi abantu benshi. Dutangiye turi abantu 8, ndabizi ko tuba benshi tukanarenzaho, so rero ntihagire umuntu wiyumvamo ko ari umushyitsi cyangwa atinye, kandi nibiri obvious ni byiza ko nabyo tubisharinga kugira ngo aya materaniro nyine aba amateraniro y'abantu benshi. Sino twarekodinga hanyuma tugasharinga abantu bakaza gutega amatwi, ariko icyiza ni uko nyine tuba duhuriye hamwe tuzi yuko umwuka umwe nyine agenda aho abantu buri wese kugira ngo yungure abandi. Ndumva rero numva mwuka wera ari cyo akubwira kudusangiza. Feel free to contribute. Urashyiraho mikoro yawe kandi unmute cyangwa se uzamura ikiganza, byose biratwereka yuko nyine ushaka kuvuga, hanyuma ucontributing cyangwa se utange ugira uruhare rwawe mwizo ndimi z'iki gihe, murabyihanganira. Hanyuma niba hari ikibazo ku byo twize ejo cyangwa tumaze iminsi turebaho, wenda nyuma y'ejo bundi kuwa gatatu, ushaka kuba ari cyo wungutse cyangwa watekereje gishyashya wifuza kubaza, rwose wakibaza mbere yuko dukomeza n'ibyo uyu munsi. Ikindi twifuza nuko contributions cyangwa se uko buri wese agenda agira uruhare mu gutanga ibitekerezo, twajya dushingira cyane cyangwa se twibuka cyane kureba ku byanditswe byera, kugira ngo tudatanga ibitekerezo bitashingiye ku byanditswe. Ibyo akenshi bikunda gutera impaka, ariko iyo turimo tureba tuvuga ibintu uko tubibona dushingiye ku byanditswe byera, biratwubaka bikanadufasha cyane. So niba hari umuntu ufite ikibazo cyangwa igitekerezo cy'ikintu ashaka kuvuga mbere yuko dutangira, yafata umwanya. Niba ari ntawe turakomeza. Biragaragara ko ari ntawe. Turakomeza rero noneho tugiye kuri dokima yacu, imfashanyigisho y'uyu munsi. Kugerageza kuyidetaya cyane kugira ngo bize kudufasha twese. Ejo twari turimo twiga inyigisho ijyanye, isa n'ahari ndende, twarimo tureba ibijyanye n'imanza zo mu nzu y'Imana, niko twabyise, cyangwa se imanza z'abizera. Nkuko Bibiliya iravuga ngo imanza zizatangirira kuba mu nzu y'Imana. Hari mwene data wabivuzeho, abavuga ngo izo manza zo mu nzu y'Imana n'imanza bwoko ki. Ndumva nta muntu ugifiteho ikibazo ku bijyanye n'ibyo. Twabonye ejo ibijyanye n'urubanza abizera abazacibwa bijyanye n'imirimo bakoze. Ibyo ngibyo bikaba bizabera imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, the judgment seat of Christ, nkuko twabibonye mu Bakorinto ba kabiri ibice 5:10 n'Abaroma ibice 14:10. Tubona ko abizera Yesu Kristo bose byanze bikunze bafite n'imirimo bakoze, kubera ko kwizera twabonye ko guproducing imirimo mu nyigisho ya mbere n'iya kabiri, step 1 and 2,
twabonye rero ko iyo mirimo nyine izagira n'ingororano izagororerwa, hanyuma umwami Yesu akagororera umuntu wese ibihuye n'ibyo yakoze, ari byiza cyangwa se ari bibi. Ibyo bintu twabonye ko bizabera mu ijuru nyuma y'uko itorero rimaze kuzamurwa. Impanda izavuga, twabonye procedure y'uko bizagenda, hanyuma umwami Yesu azamanuka ku bicu, impanda ivuge n'impanda ya marayika, abapfuye bose nibo bazabanza kuzuka, ariko ni abapfuye bizeye Yesu Kristo, ntabwo ari abapfuye bose muri rusange. Abapfuye bizeye Yesu Kristo nibo bazabanza kuzuka, hanyuma bahindurwe bahabwe imibiri itabora, natwe duhabwe imibiri mishyashya, twese mu kanya nk'ako guhunga duhurire mu kirere dusanganire umwami Yesu. Ibyo nibyo twabonye mu nyigisho yabanjije. Twabonaga yuko nyine kuzamurwa kw'itorero rero bitandukanye no kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Ibyo nibyo twabonye. Bamaze kugerayo rero, tumaze kugerayo, azabaho nyine ibijyanye no kugororera abakoze neza n'abakoze nabi. Ndumva rero ejo twarabirebyeho bihagije ibijyanye n'intebe, ariko twasoreje ku bijyanye nyine n'intebe y'imanza ya Kristo n'ibijyanye n'imirimo izagororerwa bijyanye n'imirimo yakoze. Hari abagiye babaza ibibazo bitandukanye. Abashaka kureba inyigisho yo kuwa gatatu nyine iheruka bashobora kuyireba kuri YouTube, hari n'amaudio yazo, byose biri recorded, ubikeneye ashobora kubibona. Akenshi tubisharinga kuri urubuga rwa New Generation, ariko n'ubishaka yabinyaka inbox nkabimuha, cyangwa se akajya kuri YouTube akashyiraho New Generation Rwanda Kigali, akabona amavideo hariho izi nyigisho zose, izi Bible studies zose twakoze. Rero dukomeje, tugiye gukomereza ku bijyanye n'ingororano ho gatoya, tubone noneho kujya ku bijyanye n'icyo bita Great Tribulation, cyangwa se igihe cy'imibabaro ikabije, igihe cy'imibabaro ikomeye, icyo bita igihe cy'imibabaro ikomeye kizakurikira kuzamurwa kw'itorero nk'uko Bibiliya ibyigisha. Ndumva rero nta n'umuntu ufite Bibiliya aze kudufasha, twatangira tukakomereza kuri iki kibazo cya niho ejo twagarukiye. Tuvuga ngo ni iki twiga ku bijyanye n'ingororano. Luka 12:35 kugeza kuri 38. Agira udusomera Luka 12:35 kugeza muri 38. Ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda yadufasha? Uhabonye ushyiraho mikoro hanyuma ukadusomera. Dusome Luka 12:35 kugeza kuri 38. Randitse ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Amen. Amen. Wakomeza wakongera ukadusubiriramo tukabyumva neza. Mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko bameze batyo, bazaba bahirwa. Amen. Wagejeje ku 40. 39. Kandi mumenye ibi yuko nyirinzu yaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza.
Amen. Iyi nkuru irimo iravuga byanze bikunze ku bijyanye n'abizera kuko nabo bafite sebuja, master hamwe na servant. Abatizera bo nyine bari mu byigomeke, bari muri rebellion, ntago bigometse kuri ubu butegetsi bw'umwami wacu Yesu Kristo. So niki twigira rero ku bijyanye n'ingororano kuri uyu murongo? Sinzi niba Jacques ari cyo ashaka kuvuga. Ndabona nshyize mikoro. No, sorry. Salut Jacques. Jacques ayikuyeho, okay. Emile. Nemo mbaza nti iyi murongo uratwigisha iki ku bijyanye n'ingororano ko turi mu ngororano z'abizera? Icyo mbona nuko icyo barimo batwereka ku ngororano nuko hari uko tugomba kumera. Barimo batwereka ko umuntu yategereje shebuja ntabwo arangara ntahunikira. Gora tweka natwe ngo dukwiye kuba maso. Bivuga ngo muri make icyo navuga cya mbere mbona uhereye kuri umurongo wa 35 uko hari icyo turasabwa kuba maso. Bivuga ngo tutabaye maso izo ngororano dushobora kutazibona. Thank you. Arundi, yes Chantal. Nanjye icyo mbona ku murongo wa 37 uri kurangira. Yego. Haravuga ngo azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Ndabona ko hari ibyo azabahereza kandi azanabitegura. Urumva azakenyera narangiza abicaze narangiza abahereza. Amen. Ndabona ko hari ibyo bagenewe bagera. Chantal arakoze cyane. Sinzi nandi ufite icyo yongera ariko icyo numva bavuga nanjye nicyo mbonamo ko bigaragara ko yifuza ko abantu Yesu ubwo azaza azasanga abiteguye, batazabebera, batazakorwa n'isoni zo kumwakira kubera ko asanze abatunguye, ariko biritubwira ko nyine twe turabamanywa tutarabo gutungurwa n'uwo munsi, ariko ikatubwira nyine ngo tube maso dusenge kugira ngo naza tuzamwakire twishimye cyangwa se tuzamusanganire twishimye tudafite isoni tudafite ipfunwe. Numva rero ko ingororano nyine birumvikana ko bazasanga bari maso bakora ibyo bakwiriye kuba barimo bakora, ngo azabasavinga, azabahereza, azabakira, abasavinge, abahembe. Mu yandi magambo ntabwo hano bagiye muri details z'ingororano ariko niyo main idea. Niba nta wundi ugira ikintu yongeraho twasoma undi murongo ukurikiraho dufite hano kuri iki kibazo ni Yohana wa 2 igice cya mbere umurongo wa 8. 1 John chapter 2 verse 8. Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 8. Dusome. Yohana wa 2 igice cya mbere umurongo wa 8. Mwirinde mutabura iby'imirimo mwakoze ahubwo ngo muzahabwe ingororano itagabanyije. Dusubiriramo. Yohana wa 2 igice cya mbere umurongo wa 8. Mwirinde mutabura iby'imirimo mwakoze ahubwo ngo muzahabwe ingororano itagabanyije. Murakoze cyane. So rero mu by'ukuri ni iki twigira kuri uyu murongo Yohana wa 2 igice cya mbere umurongo wa 8 kujyanye n'ingororano?
ndagenda ntomboza abantu batavuga ngo ndi umuyobozi. turiga kanayi Yes please. yeve nagira icyo mvuga. Yego Ben. Yarakoze. Turiga ko dukwiye kwirinda. Turiga ko dukwiye kwirinda kugira ngo Yes Ben arakoze cyane kugira ngo tutazabura ingororano. Tuziye ko dukwiriye kwirinda kugira ngo tutazabura ingororano kuko birashoboka kubura ingororano. I think ko bibaye bidashoboka nta mpamvu yo kutubwira ibi ngibi muri uyu murongo. Cyane cyane cyo avuga kwirinda isomye ku mirongo ya mbere avuga ibijyanye n'inyigisho z'ibinyoma, false teachings. Kubera ku murongo wa mbere kugeza kwa 9. So rero ngo twirinde kugira ngo hatagira umuntu utunyagisha ingororano zacu z'imirimo myiza twakoze. Sinzi n'undi muntu ufite ikintu ashaka kongeraho kuri uwo murongo. Nuko twese tubyumva. Ntibyaba byiza bya dusoma umurongo wa 7 n'uwa 8. Yego nta kibazo wadusomera niba ufite. Okay, mfite mu Cyongereza. I said this because many deceivers who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh, you have gone out into the world. Sorry, it is have gone out into the world. And such person is the deceiver and Christ. Murongo wa 8. Watch out that you do not lose what we have worked for, but you may be rewarded fully. Amen. Murongo wa 9 rero dushobora kuba tujya dukunda kuvuga kenshi. Anyone who runs ahead and does not continue in the teaching of Christ does not have God. Whoever continues in the teaching has both Father and the Son. Thank you. Nikoze cyane. So Bella amaze kutubwira ko twigira amahano ko tugomba to watch out kugira ngo ingororano z'imirimo twakoze tuzazibone dufite in full reward. Niko yavuze rewarded fully. Indi version zifite navuga ngo receive a full reward. Nta kibazo cyangwa igitekerezo cyangwa ikintu kuri uyu murongo kundi umuntu wumva ukundi wenda tutacapturinze. Twakomeza tukajya kuri Timoteyo wa 2:4 umurongo wa 8. Emile niwe agifite Bibiliya yadufasha. Timoteyo wa 2:4 umurongo wa 8. Reka dusome. Timoteyo wa 2:4 umurongo wa 8. Bice 4 umurongo wa 8. Ibice 4, sorry. Ernesta. Timoteyo wa 2:4 umurongo wa 8 dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo ibisigaye mbamba ryo gukiranuka iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi, nyamara si jye jyenyine ahubwo ni abakunze kuboneka kwe bose. Era kwa 7. Kampere kwa 7. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi, nyamara si jye jyenyine ahubwo ni abakunze kuboneka kwe bose. Niki twigiramo ahangaha muri uyu murongo? Umvisha umuntu wageze yajya
urabona ko Pawulo asaga n'usoje yari mu myaka ye ya nyuma agiye gupfa. Mu wa gatandatu bivuga ngo amaze kumera nk'usuka ku gicaniro mu gihe cyo gutaha kwe kiregereje, ariko avugamo yuko nyine mu bintu ategereje kubona nyine ni iryo kamba yumva azambikwa, the crown of righteousness. Umuntu usoma muri Bibiliya muzabonamo bavuga amakamba menshi atandukanye bagenda bavuga. Hano bavugamo ikamba ryo gukiranuka, ukabonamo Yakobo igice cya 12 bakavugamo ikamba ry'ubugingo, ikamba ry'umunezero, Tesalonike wa mbere ibice 2:14, hariya mu Bakorinto wa mbere 9:25 bakavugamo ikamba ritangirika. Noneho Petero wa mbere ibice 5:4 nabo bakatubwiramo bari ikamba ry'ubwiza cyangwa se ikamba ry'icyubahiro. So mu byo dutegereje guhabwa ni crowns, ni amakamba mujya mwumva abantu bayavuga nka bimwe mu byo Imana izaduha kandi dutegereje nk'uko Bibiliya nyine ibivuga. Ikamba ry'ubwiza ritangirika. Okay, so ntago turi bujye mu bwoko bw'amakamba, wenda iyo yaba iyindi study. Ndabizi ko hari abantu bajya bayatandukanya, ariko ikamba nyine ni ikimenye ni nk'impeta, ni nk'ipeti bakwambika, niko nabivuga. Ntago mvuga in sense of ipeti, ariko ikamba nyine ni crowning nk'uko babisobanura mwahangaha. Akenshi bavuga ko bajyaga bayambika nyine abantu niba ari nko mu isiganwa cyangwa mu marushanwa babaye aba mbere, so they would be crowned victorious. Hari ikindi twigira muri uyu murongo kitari amakamba, ariko ikindi wenda twavugamo tubonaho Pawulo avuga, ntabwo avuga kuri iryo kamba rizahabwa we wenyine, avuga ko n'abandi bose bakunze kuzaboneka kwe bose, abandi bakunze kuzaboneka kwa Pawulo bose, nabo ngo iryo kamba avuze nabo bazaribona. Hari ikindi mwumva umuntu yakongeraho kuri uwo murongo? Ndatekereza ko mwese muzambikwa iryo kamba. Ibyo ni ibitekerezo byanjye, ariko Efeso ibice 6:8, Efeso ibice 6:8 nanone twahasoma. Iyi mirongo yose twayanditse kugira ngo tuze kuyisoma tureba ibijyanye n'ingororano n'amakamba tuzagororerwa, ibizava kuri iriya ntebe y'imanza ya Kristo iyo twabonye ejo bundi kwa gatatu mu Bakorinto ba 2:5-10. Ibi byose niho biva. Twabonye imanza uko zizacibwa, ingororano, kuzibura, gucishwa mu muriro n'ibindi. Yes. Emiri niba yabonye hadusomera Efeso ibice 6:8. Yego. Kuko muzi yuko umuntu wese iyo akoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami, naho yaba imbata cyangwa umudendezo. Kansubiremo. So powerful. Kuko muzi yuko umuntu we Reka nsubiremo. Kuko muzi yuko umuntu wese yakoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami, naho yaba imbata cyangwa umudendezo. Hera ku murongo wa 5 kugira ngo twumve byose neza. Kaduhere ku murongo wa 5 wa Efeso ibice 6 guhera ku murongo wa 5 kugera ku wa 8. Namwe mbata mujye mwumvira abashobuja bo ku mubiri nk'uko mwumvira Kristo, mububashye muhinda imishitsi kandi mutaryarya mu mitima yanyu. Ntimukabakorere bakibahagarikiye gusa ngo mumere nk'abanezeza abantu, ahubwo mumere nk'imbata za Kristo, mukora ibyo Imana ishaka mubikuye ku mutima. Mubakorere mubyishimiye nk'abakorera umwami wacu, mutari nk'abakorera abantu. Umuntu wese yakoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami, naho yaba imbata cyangwa umudendezo. Amen.
knowing that whatever good anyone does, he will receive the same from the Lord, whatever he is, whether he is a slave or free. Urumva ibintu Pawulo arimo arabivuga nkaho wagira ngo turabizi koko, ngo kuko muzi ko, wagira ngo koko turabizi, ngo kuko muzi ko umuntu wese yakoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami naho yaba imbata cyangwa umudendezi, ariko n'umuntu wese muri abo ngabo arimo abwira, ntabwo ari umuntu wese mu kirere, ntabwo ari anyone from nowhere, ahubwo hejuru nyine arimo aravuga ngo mbata ni uko umuntu wese rero muri abo ngabo arimo ya addressinga kuri uru rwandiko niwe, kuko twabonye ko nta munyabyaha uzahagarara imbere y'intebe y'imanza ya Kristo. Hari ikindi twigira muri uyu murongo mwaha ngaha, ngewe uyu murongo urancalenjinga cyane, kuko nubwo arimo avuga kuko ku buryo twebwe abakozi tugomba kubahira abadatabuja badukoresha mu mubiri, n'uburyo tutagomba kubakorera nyine batureba ngo nagenda tujye kuri Facebook dufungure ama social media, hanyuma n'abaje kuri hejuru bari kubona gukora akazi kawe neza. Akenshi twabikora twibwira ko nyine turimo dukorera abantu, ariko mu by'ukuri yo we receive a command, itegeko ry'umwami wacu muri Abefeso ibice 6 avuga ko tugomba ko abera abakristo bagomba gukorera bashebuja muri ubu buryo bwo kumva ko bakorera Imana, kandi ko niba bikora batyo Imana izabagororera bakazahabwa ingororano. Ntekereza rero mwumva ko amakamba atarayo mu murimo w'Imana gusa, murabizi ibyo twita umurimo w'Imana, tuvuga ngo Tadeyo ngo twakoranye umurimo i Butare, ngo Emile twakoranye umurimo muri korali kanaka. Anyway, imirimo rero ntago amakamba ari hariya gusa mu rusengero no mu macacizi naho arahari, ariko ntago ariho honyine. Yeah. Hari undi muntu ushaka kugira ikintu avuga kuri iyi murongo? Nigeze kubaza umuntu okay, yes Jacques. Nawe n'umurongo wongeye kuncarenga. Uretse hari igihe umuntu akora nyine ategereje ibihembo bya, tuvuga urugero gukora nk'akazi runaka par salaire, gategereza ko ukora nyine gusa kugira ngo uhembwe, ariko iyo tugiyewe ko umuntu abikoye gutinya Imana no gutegereza yuko hari ingororano ziri hejuru y'ibyo ubona hano ku isi, hari indi ngororano utegereje kuzabona mu ijuru. Tubona ko hari indi attitude umuntu yagira, that's not fearing for the people gusa bakureba bari around, n'ubundi ikino gitinyiro cy'Imana ndetse no kumva yuko hari undi boss uri kuri hejuru urenze boss n'amaso, imyitwarire yahinduka, ndetse n'uburyo umuntu abana n'abandi ndetse n'Imana byahinduka. Numvise n'ikintu nayo cyongeye kuncalenjinga. Yakoze cyane. Hari undi? Hari undi ushaka kugira icyo avuga? Okay, so we are challenged kabisa. We are challenged ko sinzi ukuntu Imana ikwiriye guhindura mindset yacu. Ibintu tuba tuvuga byo kudisciplininga no kubwiriza, ariko mu by'ukuri natwe ubwacu Imana ikwiriye turabona the need we have to be transformed, kugira ngo tugire imyumvire ikwiriye ihuye, kumva ko whenever you are serving, you are not serving a person. Ntabwo urimo ukorera umuntu cyangwa ukorera kugira ngo wataininge cyangwa se wachivinge targets, ibipimo by'umuntu nka ya mihigo tuba twagiye tuhiga dusinyaho, ukagira ngo niyo igasa na hari ituyobora, ariko mu by'ukuri widuhinduye imyumvire twakumva ko duserving Imana, kandi ko Imana nayo ya promisinze ko even if nubwo n'ubundi ari inshingano yacu tugomba gukora kuko nibyo bikwiriye ab'umwami, ariko no hejuru y'ibyo ngibyo yashyizeho n'ingororano. So ingororano rero numva ko ngo icyo umurongo ukindi twigishije nuko ingororano zivuye mu rusengero gusa, kuko ahandi igihe tuba twumva ko turimo dukorera isi, noneho tukagira n'igihe cyo gukorera Imana, wenda ukabukora nko muri bank, ariko ukibuka yuko wenda no mu rusengero ukaba uri umuprotokole, ukaba ukora isuku n'ibindi umurimo w'Imana,
hanyuma waba wagiye gukora mu isi nyine ukagenda. Ariko mu by'ukuri duhinduye imitekerereze kandi duhinduwe n'iri jambo dusomye cy'Abefeso 6:8 mu by'ukuri no muri banki yaba ari umurimo w'Imana. Nigeze kubaza umuntu ariko ntabwo nari mbizi, narimo mubaza hashize igihe kinini, imyaka nk'itandatu wenda, ko nabazaga se umuntu ukorera Imana n'umuntu ukora imirimo yisanzwe bizagenda bite? Imana izaha ingororano umupasiteri wagiye kubwiriza gusa, hanyuma umuhinzi wagiye guhinga ibiryo pasiteri ararya ahinguye, we bizagenda bite? Ndamushimira cyane igisubizo yampaye icyo gihe. Yarambwiye ngo uwagiye guhinga azahabwa ikamba ryo guhinga, uwagiye kubwiriza azahabwa ikamba ryo guhinga, ariko uwabwirije ntabwo azahabwa ikamba ryo guhinga kuko ntigeze ahinga, n'uwahinze ntazakahabwa ikamba ryo kubwiriza kuko ntigeze abwiriza. Okay, ni igisubizo yampaye ariko I was satisfied icyo gihe. Icyo ni byiza. Amen. Hari undi ufite icyo sharing hano? Ndabona nawe abantu bakunda guceceka cyane. Twagaruka tukavuga yuko kandi dusoma ikindi cyanditswe, twisomera ikindi cyanditswe hano kiri muri Abakorinto ba mbere 3:8. Dusoma Abakorinto ba mbere 3:8. Reka dusome Abakorinto ba mbere 3:8. Haranditswe ngo utera n'uwuhira barahwanye kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we. Ongera Kasubiremo Abakorinto ba mbere 3:8. Ariko ushatse Abakorinto ba mbere 3:8. Ushatse rero ku murongo wa 6 kugira ngo twumve ibyo Paulo yavugaga. Abakorinto ba mbere 3 uhereye ku murongo wa 6 kugera ku wa 8. Nijye wateye imbuto, Apolo nawe arazuhira, ariko Imana niyo yazikujije. Nuko utera ntacyo aba ari cyo cyangwa uwuhira, keretse Imana ikuza. Utera n'uwuhira barahwanye kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we. Urakoze. Hano turigiramo iki muri uyu murongo tumaze gusoma? Yavuze yuko Paulo yabwirije abantu ngo nijye wateye imbuto, hanyuma Apolo nawe aza mu itorero arabigisha, arabuhira, ngo ni nko kuvuga ko yaje kubungura, kubigisha, kubigisha, teaching, ariko wabazanye ku gakiza ari Paulo. Ngo ariko muri abo bose uwakujije n'Imana. Avuga ngo ari Paulo wababwirije akabazana ku gakiza, ari na Apolo waje akabigisha, kabarera mu buryo bw'umwuka, bose ntacyo bari cyo, ngo keretse Imana yakujije Abakorinto. Ngo nuko rero ubwiriza n'ukora discipleship, n'uwigisha abantu kugira ngo bakure mu mwuka, uba bigisha ibyanditswe byera, aba bose ngo barahwanye, ariko umuntu wese muri abo azahembwa nk'uko umurimo yakoze, nk'uko yakoze umurimo we. Bivuze ko wateye azahembwa ibyo gutera, no kuhira agahembwa ibyo kuhira. Hari undi bifite ukundi kunabyumva cyangwa ikindi gitekerezo cyangwa ikindi mba yakongeraho hano cyangwa ikibazo? Turi kumwe mwese cyangwa mwagiye? Yasashimwe. Amen. Ndahamya ko turi kumwe koko, nibwo ducecetse turakurikiye. Yandashima Imana kubwira ijambo. Mbere turi mu kwiga aho twigeze kuri komozaho gatoya, tubajijwe ijambo cyangwa biroroshye kubwiriza abo mu muryango wanjye. Tubasha kubica, yego twabonye igisubizo ko bishoboka turangiza inyigisho, ariko percent twayirebyeho ntabwo
bivuze shigarura kimwe mu cyo byongera kunyungura ni risike yuko dushobora kuzabura amakamba ahubwo kuzabura amakamba turi mu gushaka kubona credit ku isi dushaka gushimwa ko twabigezeho ubwacu turi ku isi umuntu akarwanira nuko bamushima ko bavuga ngo ninjye wakoze ibi aba ni abakristo banjye intama zose nazivuga izi ni intama zanjye aba ni abakristo banjye uriya ninjye wamubwirije yashawe uyu murimo ninjyoze ntabwo mbyanze na nubwo ari bibi ariko igikwiriye ni uko twese turi cognizinga ingufu za buri muntu mu bakristo bose mu bantu bose ku isi kuri role bagize kugira ngo umurimo w'Imana ujye imbere ibi bikangaruza ku ntambara ziriho kuri ubu ku matorero aho urubanza cyangwa se abantu barwanira no kuvuga oya ni abakristo banjye n'abakwisha uzaho n'abagejeje things like that birakwiye ko Imana iduha guca bugufi umutima wacu buri muntu wese afite aho yakuriye afite aho yakuye ijambo ry'Imana afite uko yavomerewe afite uko yakuze igikuru ni uko akura mu buryo bukwiriye agakorera Imana amusore kuba nkomeje kubitindaho cyane nkeneye emphasis kubera intambara zikunze kuba kandi ari nazo ngira ubwoba ko zishobora gukomeza ku bajeni b'abakristo tugira aho itorero rimaze kuganya reputation nziza cyangwa se unyemerere mbyite publicity usanga aribo ba mbere batangira urubanza rwo kumva ko bo bameze neza kuruta abandi n'ibyo bafite abaririmbyi se ibyuma itorero rivugwa neza things like that so ubu buryo bwo gucomparinga mu isi gushaka kubona credit bushobora kuba ari uburyo bushobora kuzatwima credit imbere y'Imana ku kijyanye n'amakamba ndetse bikaba bimwe na none mbara barwana urimo w'Imana mwitora imbere bagaterana ingumi wa mugani hari umwe mavuga butumwa avuze ngo yabonye ishyano rikomeye kubona abapasiteri barwaniye ku igaburo so Imana dushoboze Imana duhana umugisha amen amen arakoze cyane hari ushaka kugira icyo sharinga kuri ibyo iyi niyo mpamvu mwumvise ko imanza zizahera kuba mu nzu y'Imana dusome nanone abakorosayi ibice 2:18 Emile yatwongera akadusomera niba ari hafi Kolosayi ibice 2:18 reka dusome ibice 2:18 reka ku murongo wa 16 reka duhere kuri 16 nuko rero kagire urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato kuko ibyo ari igicucu cy'ibizaba naho umubiri wabyo ufitwe na naringiye kuko ibyo ari igicucu cy'ibizaba naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo ntihakagire umuntu bavutsa ingororano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika akiterera mu byo atazi atewe kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye. Okay. Hano turigiramo iki? Turigiramo iki? Nta muntu washaringa hano icyo yumvamo turi abakolosayi ibice 2 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 18. Okay. Kugira ikibazo cyo kwanimatinga uranyumva? Yego ndakumva. Hello? Yes, ndakumva.
turakumva Ben. Murakoze. Icyambere twigiramo ni ukudaca imanza. Icyambere turimo kwigiramo ni ukudaca imanza. Twagize umugisha noneho byo biza bifite amagambo ari very clear and precise. Ariko icyo dusabwa cyambere ni ukudaca imanza. Simba bivuga ngo abantu bahite basimbukira wenda bagira aho bafata ku mpamvu zimwe cyangwa izindi, ariko Imana ijambo riratwereka ko tutagomba guca imanza ku buryo abantu babayeho. Bavuze ibyo cyane ku biryo ibyo ndi umwe mu batangara. Hari umuntu si kuri uru rubuga ngiye kuvuga ngo biherutse kwandika ku rubuga. Hari abantu banze ko ntarya isambusa ngo nywe n'amata, ariko ni ukubera ko ntari fan w'inyama, ariko ibyo ntabwo bikwiye kuba impamvu zo kuba umuntu yajyaginga uko turya cyangwa uko twitwara. So ibi ni ibyerekana nanone ko imanza zizatangira kuba mu nzu y'Imana, kuko nitwe twabashe kuba more honest. We want to judge on our doctrines, not on the Bible. So Imana duhanugisha. Akoze cyane Ben. Hari undi? Okay, abandi ndabona bifashe, ariko ibyo Ben avuze ni ibyo nyine ngo nicyo tufataho. Icyo twumvamo harimo command itubwira ngo ntakagira umuntu. Yes Chantal. Njye ni ikibazo mfite, nari ndi ingororano tugendeye kuri iyi passage, wenda mwamfasha byashoboka tugakoresha n'ingero kugira ngo ntabwo neza cyane. Okay, Chantal arimo aravuga ikibazo kijyanye n'ingororano. Sinzi hari umuntu wadufasha akaduha igitekerezo cy'uko abitekerezaho hano. Yewe cyo mbona kuri iyi mirongo irebye iki gice cya kabiri Abakolosayi abarimo arabakebura ko usanga abantu bizera ni ikibazo kimwe n'icy'Abagalatiya bamaze kwizera Yesu Kristo, noneho bagashaka kongera gusubira mu mategeko y'imihango y'isezerano rya kera, batekereza yuko aribwo banezeza Imana ndetse ko aribwo barushaho hari gukiranuka iyo babyubahirije. Rero kuva ku murongo wa kandi mu by'ukuri ahubwo gushiftinga ibyo ngibyo ni ibintu bivana amaso yabo ku mwami Yesu bakabishyira kuri iyo mirimo, kubera ko ari ibintu by'umubiri biragaragarira amaso kandi byoroha cyane kubyemera no kubiha agaciro no kubyizera. Biroroshye cyane rwose uramutse ubwiye umuntu ngo kugira ngo Imana ikwemere ugomba gukora iki n'iki n'iki n'iki, ukamubwira ikintu gifatika, utamubwiye ibyo kwizera rwose ibyo bintu ahita byumva cyane, kubera yuko ntabwo biri offensive kuri mind, ku bitekerezo bye no ku bwenge bwiwe. Uramutse umubwiye uti wenda baraguca ukuguru, yabyumva kumva ko rwose ari ibintu byumvikana kugira ngo ahabwe imbabazi z'ibyaha bye kandi ahabwe n'ubugingo buhoraho. Ariko kumubwira ngo kwizera ni ikintu kitumvikana, kubera ko n'ubwiru bw'Imana. Nicyo cyatumye Abisirayeli rero Bibiliya ibabwira ngo basitaye ku mirimo itegetswe n'amategeko, ngo basuzugura kwizera, kandi kwizera ariko kubahesha agakiza, bituma bacirwaho iteka, kandi aribo babikijwe ibyanditswe n'ibyo kwizerwa byatanzwe n'Imana mu masezerano. Bari babifite ariko basitara kuri rya buye rigusha, ariyo basitaye kuri uku kwizera, kubera ko batashishikajwe no kwizera ahubwo bashishikazwa n'imirimo. None rero Abakolosayi nabo imabwira ngo mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa. Umurongo wa 8 ibice 2 bikurikiza imihango y'abantu iyo bahawe na ba sekuruzaho akarande, kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi bidakurikiza Kristo. Umunyamana muri we niho harimo kuzura kubumana kose mu buryo bw'umubiri. Agendamo akavugamo ibijyanye n'amasabato, akavugamo ibijyanye n'ibyo kurya n'ibyo kunywa, hari ibiribwa, hari ibitaribwa, hari ibinyobwa, hari ibitanyobwa, iby'iminsi mikuru, iby'amasabato murabizi, iby'imboneko z'ukwezi n'ibindi. Akababwira ngo ibyo byose byari ibintu byashushanyaga Kristo ari we wari kuzaza. None nyirabyo rero yaraje, umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Uwo nguwo rero niwe tugomba kurangamira, kubera ko ni nawe Imana ishaka.
kuko abisirayeli mwibuke ko babajije umwami Yesu amubwira ngo niki twakora ngo dukore imirimo y'Imana. Yesu arababwira ngo imirimo y'Imana ngiyi nuko mwizera uwo yatumye ari we Yesu Kristo. Cyane nacyo rero navuga ko abizera bari tempted kuva kugusavinga Imana in faith mu kwizera, ahubwo bakajya kwirundaho gukora imirimo itegetswe n'amategeko n'imihango bahawe na Mose n'abasekuruza n'ibindi, kandi ibyo bintu mu by'ukuri atari byo bituma umuntu ahagarara imbere y'Imana yemewe. So ibyo rero ni gutoyiringa, ni ugukorera ubusa, ni ugukorera imfabusa, kuko nta ngororano zo kubahiriza isabato zibaho nk'uko muzibona mwahangaha cyangwa ibindi, kuko ibyo byari ibintu by'ibishushanyo by'ubuhanuzi bwa Kristo. Aho Kristo aziye rero ntabwo umuntu ashobora kongera ngo ajye gusubira muri bya bindi bya kera, kuko abatakaje track, kuko hariho imbuto z'umwuka wera, haba harimo rero n'imirimo yo kwizera, kandi iyo mirimo yo kwizera nyine si iyo ngiyo y'imihango. Sinzi niba ngusubije, ubwo n'abandi bafite ikindi bavuga bagusubiza. Njye nicyo mbona hano Pawulo avuga muri Bakolosayi ibice 2. Abantu bose ndabona bacecetse. Okay. Abantu bose ubwo bacecetse bashobora kuba bumvishe bemeje bata. Okay. Shaka kuvuga. Ndabona umuntu wanditse thank you, nabyumvishe. Okay, urakoze cyane Chantal. Okay, mwese abarimo kuza karibu. Dukomeze noneho dusome ikindi cyanditswe cya nyuma kuri iki kibazo, Abakolosayi ibice 3 umurongo wa 23 kugeza kwa 25. So mwirinde rero kugira ngo tutava kuri ibi twahawe by'umwuka byo kwizera tukajya ku by'umubiri, ari byo dushobora kumananira mu buzima bwacu bwose. Tukaza iby'umubiri bikwereka gusa how you fail, you keep on failing and then you have no reward. Kolosayi ibice 3 umurongo wa 23 kugeza kwa 25. Dusoma Abakolosayi ibice 3 umurongo wa 23 kugera kuri 25. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu, muzi yuko muzagororerwa nawe muhawe wa murage, kuko mukorera shobuja mukuru Kristo. Ariko ukiranirwa aziturwa nk'uko yakiraniwe, kandi nabanza nkavuga ngo amena. Amen. Okay, nyemera ngiye comment yihuse ndavuga hano. Kutagira umurimo n'umwe twica, kutagira ibyo twangiza mu byo dukora, kutagira excuse yo no kutakenera supervision. Ariko usanga nk'uko bivuze dushaka gukora ari uko duhagarikiwe, hari utureba, hari udukoresha, twagira amahirwe akanya gatoya tukabasha guhuguka tukikorera ibyacu, aribyo byakabaye ari uguhuga. So munyemere bene data dusangiye umwanya n'umugisha wo kuganirira ijambo. Uyu munsi tubere sinzira n'ingi utakumva wo kujenjeka. Okay. Sorry. Nano nago munyumva? Turakumva. Murakoze. Nari nsabye ngo abo dufatanyije kumvira ijambo umunsi wo guhinduka n'umwanya wo kwihana, kugira ngo tutazongera gukora umurimo muri iyi si ku mukoresha ari we wose tujenjeka, tubikorana intege nke, tubikora twumva ko umukoresha adahari cyangwa se umuntu atureba. Tumenye ko akazi dukora kariko kose, kaba kaduhemba cyangwa kataduhemba, byaba ari ugukubura cyangwa se gutegura ifunguro, byaba ari n'indi mirimo ikomeye muyo mukora mu mirimo mufite mwese,
tubikora databuja wo mu ijuru ari we the great master, ntabwo kuri iyi si ari we kamara umukuru n'uw'ijuru kandi nawe mukoresha nyawe dufite. So iyo ibe commitment, ibe ubuzima bwacu, bibe n'inzira duhitamo kugendamo igihe cyose tukiri kuri iyi si dutegereje ko umwami Yesu azaza. Imana bene nakoze cyane. Hari undi ushaka kugira icyo avuga cyangwa ikibazo? Yes, Kamanzi. Yes, Kamanzi. Ikindi nanone byunganira ibyo Ben yaradusangije. Nanone iyo urebye wenda hano mu bice bibanza Paul nyine abanza kubabwira buryo ki nyine gucungurwa kwabo. Nibaza yuko nanone mu bintu nagira ngo ni ukugaruka kuri iyi ngingo, impamvu dukwiye gukora ibyo dukora byose tubikora icya mbere tubikorera uyu mwami. Hariho navuga dufite incentives mu bice bibiri, ibyo the rewards already yakoze aho yamvanye cyangwa umurimo we, menya yuko biriya bintu byose Yesu Kristo yanyuzemo ku bwanjye. Nibaza yuko nabyo byo no kumenya already yuko dufite iyi mpano already, hari iyo dufite, nubwo Bibiliya nanone tubwira yuko nuko twagiye tubibona idusezeranya yuko nanone hazabaho izindi ngororano, ariko no kumenya yuko njyewe wari upfuye nzize ibicumuro byanjye, uyu mwami wakoze biriya byose ubwabyo nabyo bikwiye kumbera motivation, kumenya uru rukundo rutagira akagira, kumenya uyu nguyu wampaye impamvu yo kubaho. Nibaza yuko ibyo bikwiye guhindura notone uburyo ki nkora akazi, ariko no uburyo ki mbaho mu rugo, mu buryo ki nkoramo ibintu. Wavuga yuko ubuzima bwanjye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, it should be the driving force out of this grateful heart, but also nanone no kumenya yuko not only that, kuko muri bwabo n'ubwe bwinshi arakomeza agatanga, aranadusezeranya yuko azaduha, ariko byonyine no ku flashback yakoze ku musaraba ubwabyo bikwiye kuba great motivation. Murakoze cyane. So niba nta wundi ufite ikibazo kuri iki ngiki, ndumva ibintu bijyanye n'ibihembo n'ingororano twabyumvishije. Harimo ingororano z'imirimo twite y'Imana, harimo n'ingororano z'ikintu cyose, ko wadusomeye ngo icyo mukora cyose ni ukuvuga byose tugomba kubikora nyine as serving the Lord, kubera icyo Kamanzi atubwiye cyo corresponding ku gakiza Imana yaduhaye, ubuntu bwayo yaduhaye muri Kristo, ndetse n'ingororano dufite dusezeranye. Ikibazo cya nyuma kuri iyi section ni F, kirabaza ngo ni iki wumva bisobanuye kubura inyungu no kunyuzwa mu muriro kw'abakristo imirimo yabo izashya. Turadukarura gusoma ku Bakorinto ba mbere ibice 3:10. Dusome Ibyahishwe ibice 22:12, dusome Luka ibice 12:41 kugeza kuri 48. Umwe wenda yaza kudusomera kugira ngo tubijyanire hamwe, tudiscussingire hamwe. Abakorinto ba mbere ibice 3:10, undi wenda ufite Bibiliya dusomera Ibyahishwe 22:12, undi adusomere Luka 12:41 kugeza kuri 48. Nawe urimo gusoma?
Emile sinzi niba gifite Bibiliya cyangwa niba kiri hano hafi ngo dusomere. Abakora n'abakangaye igira Abakora n'abambere ibice 3 umurongo wa 10. Okay. Abakora n'abambere ibice 3 umurongo wa 10 aravuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge. Undi yubakaho, ariko umuntu wese yirinde ko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo. Mumeze? Kugeza ku 13. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Urya munsi niwo uzawerekana kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Amen. Akoze cyane Claire. Hari undi hadusomera ibyahishuwe 22 umurongo wa 12. Reka dusome ibyahishuwe 22 umurongo wa 12. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Amen. Luka 12:41 kugeza kuri 48. Reka dusome Luka 12:41 kugera kuri 48. Petero aramubaza ati, databuja, uwo mugani nitwe twenyine uwuciriye cyangwa ni abantu bose? Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati, databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka, ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko uwari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha, azakubitwa nkeya. Uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi niwe bazakwaka byinshi. Amen. Amen. Akoze cyane. Dusoreje ku mugani. Bushize twaravuze, narabwiye murabyibuka, twaravuze ngo Bibiliya iyo ivuga ngo umugani irabikararifying, ikavuga ngo ni umugani. Iyo ivuze ngo habayeho haba harabayeho. Iyo ivuze ngo abacira umugani arababwira ngo birimo kutubwira nyine ko ibyo ngibyo ari umugani dushobora kuvanamo amasomo tukigiraho, ariko atari kuvuga ko iyo nkuru yabayeho nk'uko ayivuze. It's a parable. Ni inyigisho abagiye kwigisha, then akaba ashobora kuinterpreting akavuga ngo imbuto ni umwigisha, umurima ni ibi n'ibindi. Hari rero akenshi aribwo tubyumva byose tukumva ni imigani, ibindi byose tukumva nibyo, ariko hano batubwiye ko nyine ari umugani. Atubwira ngo mumere nk'abantu bameze gutya na gutya, murabyumva biramutse bigenze gutya, shebuja aje byagenda gutya na gutya n'ibindi gutya na gutya. Ariko iyo avuze ngo ubwami bw'Imana
n'ibi ntabwo aba ari ikigereranyo. Icyo gihe aba arimo kubwira nyine icyo ari cyo. Iyo avuze ngo bugereranywa na, icyo gihe nyine aba ari ikigereranyo. So the Bible rwose when it is sober, nta mpamvu yo kuyizanamo technicalities zindi zacu. So icyo impamvu mbivugiye nyine ni uko Petero yatangiye nyine bivuga, ariko no hejuru yabivuze nanone ababwira ngo uwo mugani ni twe uciriye cyangwa ni abantu bose. Yesu aramusubiza ngo ntinde gisonga gikiranuka. Ibisonga byose stewards turabyumva ko akenshi ni twe yahaye ubwo busonga, kugira ngo Bibiliya bivugaho inshuro nyinshi how we are stewards, ngo turi ibisonga nyine by'ubwami bw'Imana. Turi hano nk'aba ambassadors, ni kimwe n'iryo jambo ryo kuvuga ngo ni abambasaderi cyangwa n'abahagarariye umwami Yesu. So niki twigira rero ku bijyanye, twumvishije yuko abantu mu ijuru batazabona ingororano kubera ko imirimo yabo yahiye, bo ubwabo bazakizwa, ntago bazanimuka, ariko nk'abanyuze mu muriro. Ntago biri dusobanurira, baravuga ngo bazabura inyungu. Mu cyongereza bavuga ngo they will suffer loss. So suffer ni ukuvuga ko bazababara kubera icyo gihombo bagize, kandi bazakizwa nk'abanyujijwe mu muriro, ariko ntibadusobanurire how that will look like. So na hano noneho muri Luka aduhaye ikigereranyo, azanamo n'ibintu by'inkoni, nibyo ngo umwe ngo azakubitwa inkoni nyinshi, ngo uwo nguwo utarizi igikwiriye gukorwa ntagikore, ngo azakubitwa inkoni nkeya, ngo wahaye byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi nawe bazarushaho kwaka byinshi. Ntabwo ndimo mvuga ngo exactly dusobanure literally, ariko ni iki bitwigisha ku bijyanye n'izi ngororano tuzabona imbere y'intebe y'umwami, imbere y'intebe y'imanza ya Kristo. So feel free, ndashaka kumva ko buri muntu wese yagira ikintu avuga kuri iki ngiki akurikije uko abyumva, uko twabyize, uko wumva mwuka wera arimo akubwira nyine n'ibyo ngibyo nibyo dushaka ko dusharinga. Cyangwa mwumva ishajemo inkoni agira ubwoba. Anyway, nshobora no gutomboza abantu mu gihe baba batavolunteerinze. Mwatubwira icyo twigira muri ibi byanditswe tumaze gusoma. Twabonye Abakorinto ba mbere 13:10, Byahishuwe 22:12 na Luka 12:41 kugeza kuri 48. Dusomyemo umugani. Ni iki bitwigisha ku bijyanye n'ingororano no kubura inyungu n'ibizaba imbere y'intebe y'imanza ya Kristo. Nta muntu ushaka kuvolonteeringa ngo atubwire uko abyumva. Yesu umugisha. Muranyumva? Yesu umugisha, turakumva. Banje kubasuhuza. Yego, karibu. Mfite umuriro muke nimva aho mumaze kumenya ko byagenze. Icyo navuga, ndi mushyashya muri group munyanganire, sinzi niba mpari buze kujya kure, ariko ndashaka kuvuga kuri ibyo twari dusomye. Oya, feel free kabisa, karibu kandi. Thank you. Kuri Luka, ikintu navugaho cyihuse mu magambo make y'umuriro utaranshirana mfitemo kabiri, ni uko reka ntangemo ingero zoroshye zihuse. Ndavuga urugero rumwe nko kuri cya gisambo cyari kiri iruhande rwa Yesu, cyahawe amahirwe cyangwa se cyamwizeye kuri uriya munsi kigahita kizamuka. Ntabwo kigeze kimenya ibintu byinshi nk'ibyo twebwe twakijijwe tukagira urugendo rurerure muri Kristo no gusobanukirwa byinshi byo adusaba. Nizera ko cyo nikigera mu ijuru ntabwo kizabazwa byinshi, ahubwo kumwizera gusa ibyaha byahise bibabarirwa. Noneho njyewe uyu munsi narakijijwe, nakira Kristo mbamo, ngeraho ntangira noneho gusobanukirwa ibi byose tuba turimo turiga. Ntekereza ko rero umunsi nzagera hariya mu ijuru, umunsi w'urubanza, nzabazwa byinshi cyane
cyangwa se nicyo iryo jambo ryatubwiraga ngo uwahawe byinshi azabazwa byinshi. Rero kuri uwo munsi njyewe niba yarambwiraga ngo ngomba guhindura benshi gukiranuka, icyo nkakimenya nkakizwa, ariko simbikore byanga bizakunda kizambera ikibazo. Hari ijambo riba muri Ezekiyeli 3:17 riravuga ngo mugenzi wawe nakora icyaha yaba ari umunyabyaha cyangwa ari gukiranuka ntumuburire ngo amaraso ye ni wowe nzayabazaho. Bisobanura ngo igihe ufite ukuri cyangwa se wakumenye noneho ntugukore byanga byakunda bizagundikira icyaha, nubwo wowe witwaye neza ariko ntiwabashije kuvuga ubutumwa ku bandi. So ibyo ngibyo ni ibindi bintu byinshi tuba twaramenye tuzabazwa mu gihe wa wundi utabizi we ashobora kuba atazabibazwa. Imana ibamugisha akambende cyawe kugira ngo umuriro utanzimiraho. Murakoze. Paul, urakoze cyane for a very good intervention. So nugira ibyago ukashira hakiri kare nubwo tugiye gusoza, ushobora kwikurikirana kuri YouTube kugira ngo uzumve uko byasoje uko tuyishyiraho. Yes, hari ibyo Paul atubwiye umugisha ayundi. Icyo cyanditswe twese twacyumvishije, sinzi impamvu murimo muceceka. Usibye ko harimo inkoni ariko ubundi ntekereza ko cyumvikana. Okay, ninde wundi ushaka kugira ngo adusharinge? Right, so niba ntawe turakonkludinga dutyo. Yes, Chantal. Yes. Beza n'abandi. Yes, okay, Simbaza. Yes. Ubu ni Ben kuri mikoro ya Beza. Okay. Yeah. Harimo urugero rufatika nibwo ari umugani bijyanye n'inkoni cyangwa se gukubitwa nkuko wari bikomojeho. Gukubitwa amahirwe no kuba ikinyarwanda kigenda gikura hakazamo expression zitandukanye. Ufite amahirwe ko muri iki gihe gukubitwa bisigaye bivugwa mu mvugo zitandukanye. So gukubitwa rero ubu ngubu nidushaka tubifate gukubitwa kubu dufata urumba nciro rubanza ariko dufata urugero rw'ibyo tubonesha amaso. Aho umurimo w'Imana uba umeze neza, umuntu rwose imari yubashye menshi. Ubwo dushatse twavuga ngo umugani warasohoye turi ku isi koko aho tubibonesha amaso, aho imirimo y'umuntu akorera ku isi itamuhira ko yikora uko bikwiriye, hanyuma tukabona ingororano tukabona ku isi ibintu byinshi bimugoye. So guca urubanza ariko ni urugero rufatika. Bari bameze neza, bari bakomeye, ejo bagatenguka. No muri business bibaho, umuntu akaba yarakize cyane, amazina murayazi, Brag ivuga ko bagiraga papier hygienique z'abadiabetike n'ibindi. Akomeye ku isi ariko kugenda akora imirimo idakwiye, igihe kikazagera agatenebuka akava mu ruhando rw'abakomeye. So nabyo biraboneka ku isi, dushatse twabifataho nk'urugero. Yakoze cyane Ben. Ben sinzi niba yasoje, ndumva yasoje hari, ariko ndabona mikoro cyisa na hafi kivuga. Ben wasoje? Abandi murimo kumwumva? ngira ngo twagiye tubivugaho kenshi. Ikintu cy'ingenzi mbonaho ni uko urufatiro nyine abakristu cyangwa se abizera twagakwiye guheraho dukora ibyo dukora ari Kristo. Nta rundi rufatiro ruriho usibye Kristo. Nta bindi bintu nashakaga kurenzaho.
kuko twagiye tubivuga cyane na Tade yabivuzeho ko ibyo dukwiye gukora byose tugomba kuba dutekereza kuri Kristo nk'umukoresha mukuru, nk'urufatiro rwashyize ibindi byose nta mumaro bizagira ibifite izindi mfatiro atari Kristo. Tara arakoze cyane, n'abandi basharinze. Hari numva nta wundi ushaka gusharinga, niba hari yasharinga, niba ntawe turakomeza. Yes Florier na Emile mwese. Hari ikibazo nashaka ahangaha ashaka aravuze ngo umuntu agomba guhora atekereza kuri Kristo gusa, ariko uko byamera kose burya mbona nta mukiranutsi uzaba uriho hano. Kubera iki? Kubera iki ubibona gutyo? Kubera ko nyine nubwo tuba umuntu agomba kuba no kureba kuri Kristo gusa, ntabwo ngo ariko wari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya, ariko n'uwari ubizi agakora nyine azakubitwa nyinshi. Sinibaza impamvu njye ntabwo na rimwe njya nibaza impamvu we azahanirwa kuba atarigeze amenya ibyo ngibyo nyine. Icyo nicyo nibaza buri gihe, numva bakamwihoreye n'ubundi nyine. None urumva rero kubera ko atabimenye nawe yahabwa ingororano kandi atarabimenye. Anyway, gusa ni byiza kuko ariko ibitekerezo baba mbere ko ubyumva, ariko ari ibyo dushobora kutumva tukabifata ko biri ariko bivuga, ariko ntekereza yuko nyine suffering cyo nge numva nize kuri iyo mirongo iyo nanone wenda another sense Luka azanyemo nuko atari ukuvuga ngo tuzabona ingororano gusa, bizatubabaza kuba tutabonye ingororano. There is a sense of suffering mu kubura iyo ngororano, kandi that sense is different. Iyo suffering iratandukanye cyane ku muntu umwe kugeza ku wundi, bitewe nuko nyine yamenye cyangwa se yakagombye kuba yarakoze byinshi n'utaragombye kugira ibyo akora. Ntago bazumva bababajwe n'ibyo bintu kimwe. Njyewe niko mbitekereza nkurikije icyanditswe kiri muri Luka. Ntago dufite a full picture y'uburyo kuri negative side, kuko wibuka ko Paul yavuze ngo buri muntu wese azagaragarizwa ibyo yakoze akiri mu mubiri imbere y'intebe y'umwami, ukanda ari byiza ndetse ari ibibi. So kuri positive side tuzi ko bazahabwa ingororano, hari amakamba, hari iby'umwami Yesu yateguye azabahemba, ariko no kuri side iri negative there is a loss, there is a suffering of a loss, kandi nayo ishobora kuzaba itandukanye bitewe n'ibyo dusomye muri Luka ibice 12. Njye nicyo kintu gishasha mbonyemo ugereranyije ibindi byose twari twabivuze. Kandi na Yesu nawe sibwo bwa mbere avuga ko nyine uwahawe byinshi azabazwa byinshi, n'uwahawe bikeya akabazwa bikeya. Urumva dufite nk'ubureka ngo nk'urugero rumwe, dufite ubu ngubu uburyo bwinshi bwo kuba twakora ivugabutumwa nk'abavugabutumwa. Dufite social media, dufite Facebook pages abenshi na mantuze, dufite WhatsApp, dufite na zindi Twitter, Instagram n'izindi zose. Izo zose ni channels ushobora gukoresha kugira ngo reaching ku bantu, ari kubabwiriza ubutumwa, ari kuba following up n'ibindi. Mu gihe ibyo bintu Paulo ntabyo yari afite. Paulo kugira ngo abwirize umuntu byamusabaga kuva hari akagenda n'amaguru akagera iyo atuye akamubwira visa, but for us ntabwo ari ngombwa, si ngombwa cyane. Ushobora kudisplaying ikintu ukagikubita kuri static kikarebwa n'abantu 150 immediately ako kanya. So njye mbikora nkabona nanditse akantu kari aho katafite n'ikintu kavuze, cyangwa posting ifoto kuri WhatsApp status, nkabona mbonyemo abantu 180 190 barebye ifoto. Imagine if you had posted something else which is not a picture. Abantu bose bashobora kuba babonyemo ikintu, kandi ntabwo uzi uko urya umwuka wera akoresha. Nk'urwo n'urugero rumwe, ariko umuntu udafite
izi channels dufite uyu munsi ntabwo yabazwa impamvu atazibyajije umusaruro. So it's just one of the examples umuntu ashobora gufata. Amasaha yagiye abantu basa n'abifashe cyane. So ndumva kuri iki kintu kijyanye n'ingororano n'urubanza rw'abizera Yesu Kristo by'imanza zo mu nzu y'Imana twabibonyeho kwa gatatu n'uyu munsi tubisoreje ahangaha. Ndatekereza yuko nta muntu ufite ikibazo. Niba ari ufite ikibazo kuri ibi ngibi bijyanye n'imanza z'abizera uko bazacirwa imanza ndetse n'uyu munsi disciplining y'umwami twarayibonye byose, habaye hari umuntu ufite ikibazo cyangwa ikindi gitekerezo yagitanga. Niba nawe iyi section tukavuga ko tuyisoreje ahangaha. Iyi section tuyisoreje ahangaha. Okay, ndabona nta muntu ufite ikibazo cyangwa igitekerezo. Ejo ndabona amasaha yatugendanye, nari nzi ko dutangira iki gice kijyanye no kureba ibijyanye n'igihe cy'imibabaro ikabije, Great Tribulation, izabanziriza kugaruka k'umwami Yesu. Kubera rero ko isaha yagiye ndumva kugira ngo dukipinge time neza twasoreza ahangaha. None ejo tuzazinduke, ejo ni kwa gatandatu tuba dufite nanone fellowship Bible study izatangira saa 12 kugeza saa 1:30. Zihangane dutangirire ku gihe kubera ko iki gihe cy'imibabaro ikabije ni igihe nyine kiri prophetic, biradusaba gusoma ibyanditswe byinshi no kubisobanura, interpretation nyine yabyo kugira ngo tubisobanukirwe neza. Nanabasaba ko mwafata iyi mfashanyigisho mukagerageza guca mu byanditswe bimwe bivuga. Cyane cyane nshobora gusoma igitabo cya Daniel, wenda niyo wasoma ibice 9 ariko nubishobora uzafate ibice 7, ibice 9, ibice 12 byose tuzabyifashisha ku munsi w'ejo kugira ngo turebe icyo Bibiliya yigisha ku bijyanye n'igihe cy'imibabaro ikomeye izabanziriza kugaruka k'umwami Yesu Kristo aje kwima ingoma ye. Ibyo rero nuba ari byo tuzaheraho ejo. N'ibyahishuwe kuko ibyo tuziga ejo bikavaringa ibyahishuwe kuva mu bice 5 kugenda kugeza mu bice 19. Bizadufasha rero nanone wenda ntiwabisoma byose, hari byo tuzarebaho ariko tuzagenda turebamo ibikeya by'ingenzi nkuko mubibona hano biri muri iyi mfashanyigisho yacu, bidufasha kumva icyo ibijyanye n'iki gihe cy'imibabaro ikabije kizaba cyo, ari naho haziraho na bya bindi by'ikimenyetso cy'inyamaswa n'umubare w'inyamaswa, bya bindi abantu birirwa bavuga bitandukanye. Ibi byose tuzabireba ku munsi w'ejo, wenda nitutabirangiza tuzakomeza no ku cyumweru, ariko niyo part dukurikiyeho. So Imana ibaho umugisha. Niba hari umuntu wamisinze bwaraza kubikurikira kuri YouTube ndabishyiraho, hanyuma ubwo bundi nahejo saa 12. Niba nta wundi muntu ushaka kugira icyo avuga cyangwa se ikibazo, ubwo twasenga dusoza, noneho ejo twarangiza gusenga murashyiraho video wenda dusuhuzanye abo bishobokera, hanyuma ubundi dutandukane. Imana ibaho umugisha, mwakoze cyane. Sinzi nasaba ko Emile niba gihari yadusengera agashima Imana kubw'uyu munsi, noneho tugatandukana. Reka dusenge.